Gakondo nkwitumire, nyemerera nkwitumire aho bikwiye, aho bikwiye untumikire bwangu rwose rwose. Inzandiko ntunze zirenze amagana, amagana abitse amagara yataguranwa, amagana ayatanguranwa n'utayafite ngo arebe ko yaramuka. Nyemera nkwitumire kuri abo bari bahoranye umuco, unyaruka ubambwirira ibya Gashyiga yankiguye ikanshyikiriza umurimo, umurimo ukanyobora ahakwiye, nkitwa umuhanga imahanga nkawumvana abandi. Maze ubwire mutima ukeye uti: "Shenge shenge, umwari yari umwana, none iby'ubu by'ubu bitagira amaguru biranze biguhinduye urwirungu, duteye irungu, nariye karungu, none uyu munsi ngutumyeho. Akira rwose njye nkwitumire, umundebera umumbwira ungana data." Reka ibyo rwose, uti: "Wikina mu nyana kankunga, abahungu bakurura, abahungu baguhema kuko ubatwaye ababo bari babuze imitima, babunze imitima hose." Erega kira ndacyagutuma, uzakunde untumikire umbwirire musabwa soni uti: "Izina ryabuze umuntu, umuntu ryitwa ntarikwiye." Ngo se ugukunda kwita neza, ngo utagukunda we ntakwita? Reka kurwanira inshabure, dore ibibondo birarora. Ukomeze umbwire Gatesi uti: "Reka ubwana, ubwari ni ukugira isuku, guseka neza ntibikora byagukoza isoni, isombe mumenye usekera beza bwizana kurya ko kara." Ariko se rwose nyabusuzi buseke ku musumba. Nyemera nkwitumire ku bandi bana nandagije twabyirukanye kera, turagiye turagira urwuri rwuje amariza meza, tweza twirirwa duseka dusebya abigize abagome, ngo ubu yabaye umurozi ruharwa imusozi. Ndagije rwose nyumva nkubwire, waruze data ndaceceka, rekera aho rwose. Mpisemo kwandika akabarwa ugasoma ukerekezeho, utega akagare unsanga nsanganiza ikiniga, mpitemo kuzakubabarira, kubabarira mbyumve nk'imigani. Ngutume kwa Rutayisire utawe ntiwikanze izina. Ku myaka yawe mike kuriya uri uwo kwigira umugabo ushaka abanzwe n'ababa, urara hose nk'igikeri, usekera bose nk'ururabo, ukorakora bose uko ubonye, utari wamera ubwanwa, ubwana ubwanza ukibufite. Umurerwa mwana wa mama, nawe urarya umwungu si ibibambi w'abandi, aho ntiwikanze ikimero ukanika ikibero. Burya uwicaye n'ababaza imbere he kandi amenya asekera inka ni nayo ayirya. Nyemera nkwitumire umbwirire Maribori wa mutinyisha wa mugeni, atinya nawe atinye ejo atazagana iya mukeba mukuru we, akicuza impamvu y'ibyo byitwa iby'amaraso bibyara amahari. Unyaruke umbwirire Rugero utamenya ibyawe yaranyuzwe, anyurwa n'uko ugifite umutima, uti: "Iyo atwara yari no kugaba ibisambu, ibisabo ntibibyare byakajishwa aho bigomba." Na burya bwa ryari uzantumikire unshimirire ba bari b'urungano, bamwe bakunda umuco bakawucuranga, kwambisha ibishuti muwukomereho, aho yahasanze umukenyero hatora umwitero. Ab'inseko nziza beza bagiteta izina mwituze, uturwa bakunda yabuze intero, abihimbamo igisigo, abirarira amajoro, abiratira n'inshuti, abifite mu nshingano, nubwo mwakoserezanya imbabazi azazibakwiza. Dore urwo rwandiko rundi rufata utya: urumunkirira umukirigitananga nkunda Nzayisenga ko mufite, kuko yanyibukije inganje mu rw'amashyo y'inyamba ari nayo soko avomaho. Uramenye uzabizirikane mugenzi wanjye. Umbwirire za mpanga zisa nk'intobo, inganzo n'amajwi yanyu utaramwizihira, ntiyaberereye inzira muramwizihira, iyi gakondo muyihamya mu cyico, abakumbura barora n'impamo. Sinkanenge nsize gushima ingenzi musaza wanjye twonse rimwe, umumbwira uturiye intwari, ikomeza utwaze rwose gashiki kawe ukunda, gafite byinshi byinshi kavuga kagushima, bene mama murakagwira. Uwo mubyeyi wanyibarutse umumperuru umusomere ushyizemo amarangamutima, aho narize urirutse ikimbe, ndakwizeye uti: "Iryo yonse rirakaramba iteka, umuco wamutoje nawe azawutoza." Maze umbwirire senga uti: "Yewe abari nkawe bo nimbarwa inaha, icyo yashimye ni umutima utunga, uzawutungane n'abakuzi bose iteka ryose, akebo nigeraho." Bene ngiro nsanga namwe isoko yanyu iwanyu iwacu nkumbura nkunda, ntawe musangiye ivomo, muzangaye guhera sinatinda ibyo murabizi, ubutindi ntigeze n'ubw'umutima nk'uwo, bene data muri ingenzi. Basize irungano mugundira inganzo cyane, Rumaga gwira, Tuyisenge gwiza, Murekatete ramba, Imana iraguha komeza, Musare Sekarama, Mumararungu Kampire, Ntakiruta Imana nawe Kibasumba, muhore ku ruhembe na shebuja w'urugamba, inshuti cyane y'urungano, ngurwo urwandiko mbandikiye. Shenge nyemerera nkwitumire unsurize ba bari b'amasonga, kurya basangiye isano basangira n'ingeso, maze uti: "Muhamye ubutore muri intore, urw'abakunda ni umurundo, ngurwo urwandiko mbandikiye." Mwishyuke bene Imana, bene u Rwanda, iyi gakondo muyifate mukomeze rwose, hose bazayirimbane bizihirwe, bakiri igitananga mwese muranyizihira. Bahanzi bagenzi banjye murakaramba, rukatsi koba ibihame inzora n'indashyikirwa iganze gakondo, nuhetura kubashyikiriza izi nzandiko, nanjye nzacuma urugendo nkataze izi nzishyira itangazamakuru ryose, mbibutsa guteza imbere iyi gakondo ngo n'abavuka bayumve bayibone. Burya umuhogo mwiza w'amariza uzira amakaraza ntawawirengagiza. Aka kabarwa kazaneza inganje iganje nyirimiringa, intore zirusha intambwe, nyirimidende cyane, amahoro aganza rwizihire, maze umuryango umukomokaho uhabwe impundu nimudatinya itabara umurashi cyane. Ndabona umunsi uciye ikibu, reka noyayo n'ejo nzakomerezaho. Yewe urwo nkunda gakondo we, rusaza urwo nonse no mu ibere rya mama, ngurwo urwandiko mbandikiye. Ngiyi baruwa mbandikiye abakunda gakondo, gakondo, gakondo tuyisigasire, irashima ikanenga igasigasira. Yemwe gakondo, gakondo iragahoraho gakondo.